ndarata umwami rudasumbwa kubera ibyiza byinshi yankoreye niyo mpamvu tugomba kumusingiza kuko arabikwiye barakoze abaririmbyi ba kwari ya Kigali batubwira ko Nyagasani Yezu ari we wenyine umugenga w'ubuzima bwacu ni icyumweru cya 2024 gisanzwe umwaka w'icyiciro cya kabiri umwaka B amasomo tuzirikana washyira mu magambo make avuga ati gukurikira Yezu birashoboka ariko se bimaze iki wo dukurikira ninde kuki tugomba guhitamo kumukurikira irya mbere ni mu gitabo cy'umuhanuzi wa mutwa 55 kugeza ku 9 Zaburi idufasha kwinjira muri ibisinzo by'Imana ni 116 isomo rya kabiri turajya kwa Yakobo mutagatifu mutwa wa kabiri 19:18 naho ivanjiri ni kwa Mariko mutwa 4:15 Yezu ngo yarageze muri Cesaria ya Filipo birashimisha kuko iri somo ry'ivanjiri buri gihe rigaruka mu ntangiriro z'ukwezi kwa 9 haba uko Matayo rivuga haba uko Mariko rivuga haba uko Luka rivuga ubu ngubyo duhawe nibyo Mariko atubwira muri gihe turi habwa mu ntangiriro z'ukwezi kwa 9 aho Yezu abasabigishwa bati kuri mwe ndinde mwe muvuga ko umwana w'umuntu ari nde nibitangaje hari kuribazwa nako kuribuza ntangiriro z'ukwezi kwa 9 kuko mu buzima bwa Gikristo twadutangiye mu by'ukuri umwaka mushya wa liturujiya harabaye impinduka hamwe na hamwe abasaseridoti bashya bimuwe bari mu myanya yabo abakristo batangiye amakomite bashya wenda barwana kwakira abashya babajemo no kwakira abasaseridoti babo umujyanye imwe n'imwe naho hajya hahinduka haba ibihindagurika akenshi bikaba byaca mu bamwe bakishima abandi bakumva batishimye Yezu rero aradutwara ku mu gace kitaruye kuri ya Cesaria ya Filipo hari ahantu hitaruye byo ariko n'ugushobora kumenya aho ariho biratuma twumva impamvu Yezu yahatwaye abigishwa be impamvu nakwe dukeneye kujyayo kugira ngo dushobore kumenya uwo duhitamo gukurikira uwo ari we Cesaria ya Filipo wari umujyi wubatswe na Filipo akaba yari umwe mu bahungu ba Herodi kirangirire Herodi Logra noneho uwo Filipo ngo turabyibuka ko umugore we yajya gatwarwa na mukuru we Herodi wundi nuvuga ngo nawe wese bavukanaga bakomba kuri Herodi umwe noneho uwo Herodi uyu nguyu Filipo yuba ku mujyi wa Cesaria wita Cesaria nyine kubera umwami Cesari w'Abanyaroma noneho ahagira ahantu y'igitangaza heza cyane ahari amapareye ingoze zikomeye abantu bose b'ibihangange bajya muri yo kapitali yari yaragize kapitali mu by'ukuri igice cya kingo cy'igice cye cy'igihugu cyose Yezu rero yemeza gukora ibirometero nka 2 na ko foya birarenga urugendo rw'amasaha 2 hamwe ngo nabigishwe babikafaye na womo bagenda bagana muri aho gace ngo bagenda mu nsisiro za Cesaria Filipo bare uburyo amazi yubatse neza bare uburyo abantu bibereye mu munezero abafite inzoga banywa abafite ibiryo afite abagaragu abareba mbese nko wafata umuntu ukamuzamukana ukajya nko kuri Mont Kigali cyangwa se ukajya ku Ishyorongi cyangwa ahagara ahandi hantu hitaruye aho ushobora kwitegereza umujyi cyangwa ugatembera mu nsisiro nkazanye bitarama ukareba uburyo abantu bameze noneho aho ngaho muri Cesaria Filipo niho Yezu ajyana abigishwa be bamaze kugerayo ngo arababaza ati abantu rubanda ruvuga ko ndindi uvuga ko umwana w'umuntu ari indi by'ukuri bamubona bati abantu babona umwana w'umuntu bati ni ikibazo nanjye uyu mwaka nyumvise ku buryo bushya nyumvise ku buryo bushya njize Yezu muri Cesaria Filipo
aho ngaho nyine abantu bose bari kwifuza kumera nka Filipo. Abantu bose bifuza kuba abagaragu kwa Filipo, umuntu ukomeye, umuntu bapfukamira ujya mu nzira bose bakaba bagatanga umwanya kugira ngo atambuke, noneho umuntu bazi ko afite ibyo kujya kibyo mbese akaba ameze neza. Yezu akabaza abigishwa ati, abantu bavuga ko umwana w'umuntu arindi. Igisubizo batanga kiraduha urumuri, kinatwereke uko abantu mu gihe cya Yezu bamubonaga. Noneho twibaze ko niba natwe ari uko abantu mu gihe cyacu batubona ubutumwa tuba turimo. Abantu mu gihe cya Yezu ngo baramubonaga ameze nka Yohani Batista, abandi bakabona ameze nka Eliya, abandi bakavuga bati uri umwe muri barya bahanuzi. Birashimishije, birashimishije burya abantu bazi kureba iyi rubanda. Abo bantu rubanda ntabwo bari kubona Yezu mo Herodi, ntabwo bari kubona Yezu mo Filipo, ntabwo bari kubona Yezu mo ibikomangoma bya Filipo by'icyo gihe, ntabwo bari kubona Yezu mo isura y'abahereza bitambo barafite muri icyo gihe, abahereza bitambo, aba sacerdoti bakuru, abafarizayi, aba oya. Bari kumubonamo ibyiciro bitatu binyuranye. Baramubonamo Yohani Batista. Yohani Batista icyamuranga ni ikihe? Yari umuntu uvuga icyo atekereza kandi akabaho bihuye n'icyo avuga. Barongera bakamubonamo umuhanuzi Eliya. Eliya nawe yari umuhanuzi w'igitangaza, wa wundi wahisemo gukorera Imana mu gihe bose bari bayicitseho, yiyemeza kuvuga ati jyewe ndagumya gukorera Imana, ngaragaze ko ariyo yonyine ishobora guha icyerekezo ubuzima bwanjye. Bati banakubona nko mu barya bahanuzi ba kera, ntabwo Yezu amubonamo ibihangange by'icyo gihe, ntabona nk'ibikomangoma by'icyo gihe, bamubonamo n'abahereza bitambo b'icyo gihe, ahubwo bari kuvuga bati ntusanzwe, ntusanzwe, n'abantu barakubona bakabona ko udasanzwe. Ariho niho tugomba kukibaza. Iyo abantu bambona, iyo burya abantu nyine bazi kwitegereza, abantu bazi kwitegereza, ubu ushobora gutekereza ko abantu wenda batabona rubanda, nyine iyo ngiyo rubanda, ariko ushobora kuvuga uti iyo abantu bandeba, iyo abantu bambona, bambona meze nkandi. Iyo abantu bareba umusaseridoti, iyo abantu bareba umwepisikopi, yemwe abantu bareba na karidinali yemwe uno munsi, iyo abantu bareba uwihaye Imana, iyo abantu bareba umutegetsi, bamubona mu iyihe sura? Abantu bazi kwitegereza. Ubwo hari akavuga turiya we yageze iyo yajyaga, kuvuga ngo ntakomeza akora ibyo akora, ariko ntabwo tumubona mu isura nyakuri yakagombye kugaragaza. Igishimisha rero mu gihe cya Yezu ni uko ntabwo bashoboraga kumuvanga n'ibikomangoma by'icyo gihe, ngo bamuvange n'abanyapolitiki b'icyo gihe, ngo bamuvange n'abakire b'icyo gihe, ahubwo bamubonagamo wa muntu ufite indangagaciro atanga zidasaza, atandukanye n'iz'abantu bo mu gihe, n'izo ba Filipo abo ngabo bari batuye mu byicaro biremereye, kandi nyamara ari ntacyo, nta kigaragaza ubumuntu. Wenda bafite ibyubahiro biremereye ariko baratinywa kurusha uko bakundwa, noneho bigatuma utashobora kuvuga uti ntabwo nifuza nanjye kumera nk'uriya muntu, cyangwa se nibona mbyifuza, kuko nabyo ni ikindi kibazo. Igisubizo abantu bahaye Yezu, abigishwa be bamuhaye, ushobora no kukibona mu bundi buryo. Turakubona uri mu bihe byahise, wowe uri uwa kera, ntabwo uri mu majyambere yacu ya none. Bimeze nibyo koko, ufite ibintu byiza ugaragaza, ariko twe turifuza kwimera nka Filipo. Muri iki gihe hari abameze batyo. Yezu nibyo yavuze neza, abayeho neza, ariko turi kura tukabona aho amajyambere ageze, uko kanaka abaho, uko kanaka ameze, aribyo twifuza. Ngibyo birakureba. Igikurikiraho gusa ni uko Yezu akubaza, kuri wowe ndinde
ntabwo Yesu akeneye ko amubwira ngo turakuzi wabatswe gutya na gutya. Ntabwo akeneye ko amubwira ngo turakuzi oya. Kuvuga ngo kuri wowe ndindi. Niko akundi nk'umugore ashobora kubwira umugabo we cyangwa umusore akabwira umufiance we cyangwa abantu batangira gushwana babana kuba ati ariko mfite mwanya ki mu buzima bwawe. Nge ndashaka kumbwire mu buzima bwawe umwanya umpa umbonuti unyakiruti. Icyo ni ikibazo kijya kibaho, kibaho mu bantu be batangiye kugira ngo tubaze atari ko ngiye simbyumva. Umpemukira kuki? Unci nyuma kuki? Mu buzima bwawe ubona afite uwuhe mwanya. Icyo ni ikintu gikomeye cyane, ari nacyo nyine Yezu abaza abigishwa bakavuga ati nibyo koko rubanda barambona mu muntu w'agaciro mu isezerano rya cyera. Kuri mwebwe se muri iki gihe cya none murambona muti? Gisubizo cya Petero ni cyiza cyane kandi kiratwumvisha ko tutagomba kubona Yezu mu gihe cyahise. Kuvuga ngo nibyo koko ariko ni uwa kera. Kuvuga ngo kiriziyega bigumana ibintu bya kera ngo uroye ngo ikeneye kwivugurura ikamera nk'abigisha b'iki gihe ikamera abigisha b'iki gihe no kwitonda kuko niba batifitemo ubwo bubasha bwa Kristo harimo ikibazo. Aha rero niho nyine Petero asubiza ati uri Kristo. Kristos wa wundi wari waravuzwe kera uwasizwe amavuta n'Imana uje gukiza abantu ni wowe kandi ni none. Ntabwo ari Yezu mu gihe cya kera ahubwo yari yarahanuwe nabo bahanuzi niwe bavuze ahubwo uri Kristo. Ahora harashimishije cyane ko asubiza ati uri Kristo umwana w'Imana ugomba kuza hano muri iyi si. Kuri wowe Kristo no mu isezerano rya kera cyangwa Kristo n'uwa none. Igisubizo atanze ariko kisa nk'ikibyutsa ikindi kuko Yezu asa nk'ubaza ati nibyo koko ndi Kristo. Ariko si ikisubizo uracyumva ushobora kuvuga uti nubasizwe nk'uko ngiye mwihaye wenda azaba ukomeye azaba umwami azaba iki n'iki. Oya, Yezu arashaka kumutwara ahandi hantu hakomeye. Niyo mpamvu ari bubuye mu kanya ati agomba kubabara ndetse agapfa. Yezu arashaka kubaza ati uwo mwigisha wakurikiye ni bwoko ki? Iyo sura y'uwo muntu ubona urumva wayihitamo uko biri kose muri iyi si umuntu agomba kugira icyo akurikira. Hari abakurikira ibintu, hari abakurikira abantu. Noneho tubwira ati ushaka kunkurikira ni uguhitamo. Yezu ntawahatira kumukurikira kuko Yezu inzira dutwaramo ni inzira y'urukundo ntabwo ari inzira yo kudutegeka. Uhita ushaka kunkurikira akora ibi n'ibi cyakora niba ushaka gukurikira n'ikindi kintu ibyo nabyo birakureba. Ariko umenye ko jyewe na nyuma y'urupfu nzagushyira mu izuka. Jyewe umenye ko umuntu ushyitse nkwereka, umuntu wuzuye nkwereka, umuntu nyawe nkwereka isi idashobora kumukugezaho. Niyo mpamvu yita umwana w'umuntu. Ben Adam, umwana w'umuntu. Umwana w'umuntu ntitwe dutekereza wenda ko ari izina ridasanzwe. Umwana w'ibintu bivuga umuntu nyawe. Umuntu nyawe ni ukuvuga umuntu wushyitse, umuntu wuzuye, umuntu ufite umuco mwiza atanga, umuntu ufite ikintu ashaka kutugezaho. Yatubwira ati nimundebe ni jyewe muntu nyawe. Niba ndi umwana w'umuntu rero akaba ari njye muntu nyawe, icyo mbahaye guhitamo ni urukundo. Tubwira ngo ushaka kunkurikira niyishyira imbere we ubwe biramugora. Ibyo kandi abivuga ari uko abanje kujya impaka na Petero. Naho harashimishije Petero uyu nguyu wamaze kuvuga turi umwana w'Imana rwose uri Kristo, niwe ngo umushyira ku ruhande agatangira gusa nk'umwirukanamo roho mbi. Amushyira iruhande ngo atangira kumutonganya, kuvuga ngo atangira kumucyaha nawe. Petero atangira gucyaha ati ibyo ntibikabe, ntibigashoboke, ntabwo ushobora gupfa, ntabwo ushobora kugirirwa nabi kuko Kristos uwasizwe batubwiye
wasizwe batubwiye Yesu uko ameze, batubwiye ko azaza akaba igitangaza, akaba icyamamare, akaba umwami, akadukuriraho izi ngoma z'isi zose, none akaduha gutegeka. Uramenye urupfu ntabwo bigeze bagutubwira muri uwo nguwo wasizwe ari nawe dukurikira. Yesu nawe rongo aramuhindukirana nawe ngo atangira kumucyaha. Iri jambo bakoresha haba kuri Petero haba no kuri Yesu ni rimwe, niryo Yesu akoresha yirukana roho mbi ngo acyaha roho mbi isohoka yiruka, atonganya roho mbi isohoka yiruka. Nko kuvuga ngo Petero ari gutekereza ko ibitekerezo Yesu afite byabikomoka kuri sekibi, ati no gupfa ntibirimo. Yesu ari kumubwira ati ntabwo ari wowe ugomba kunyigisha uko ngomba kuba Imana, ntabwo ari ugomba kunyigisha isura ngomba kuba mfite, ugomba kunjya inyuma ukangurikira. Kuko hari ubwo kenshi wa mugani no mu gukurikira Yesu twihisura, ukiha isura y'Imana ukumva ariyo Mana ukurikiye, ukumva hari uduhanga utundu cyangwa turi ugomba kugenderamo mu bugenge wubahirije Imana wagendeye mu Mana, ariko Imana yakugaragaza mu isura yayo ukumva ugomba kujya ku ruhande. Nibyo, isura y'Imana siwe tugomba kuyirema, ahubwo tugomba kwemera ko ari we ugomba kuturema. Jya inyuma yanjye kuko ufite ibitekerezo bimeze nk'ibya Sekibi bivuguruza umugambi w'Imana. Umwigishwa nujya inyuma ya Yesu, ntabwo tugomba kumujya imbere. Kenshi twiha kumujya imbere tukigira bigisha mu mwanya we. Yesu rero amaze kumubwira atyo ngo ahamagara rubanda hamwe n'abigishwa be, avuga ati twatwiye ko Yesu yafashe urugendo rw'amasaha abiri agana Sezariya Filipo ari kumwe n'abigishwa be bonyine. Iyi rubanda iturutse he se nyine? Iyi rubanda ni jyewe nawe, iyi rubanda ni twebwe tuje guhimbaza umunsi w'Imana kuri iki cyumweru. Nitwe tubwirwa aya magambo. Yesu arakubaza aho wahereye wumva abantu bakungira, ababyeyi b'abatisimu, ababyeyi bawe, abigisha, abasaseridoti, abarimu baki bose wumva bakuvuga. Yemerutse kubaza umusore ntese wa musore we, iyo bakubwira ko Imana ibaho ubyumva uti? Atumva ati njye numva abantu babivuga, nkwemera ko nanjye ibaho kubera ko hari n'abavuga ko yabakoreye ibitangaza. Wowe se mu buzima bwawe? Ati biraho nyine. Biraho nyine, numvise abandi babivuga nanjye nuko uko mbifata. Biraho nyine, bambwira ngo mbisa nanjye nkajyayo. Biraho nyine, bambwira ngo nkurikiranye nkagikora. Ariko ntabwo nakubwira ngo nahuye na Yesu ku buryo ibyo biraho ngaho bivuyeho bikajya ku ruhande, noneho namuhitamo nkagumya kumukurikira. Uyu munsi Yesu rero ahamagara iyo mbaga ni njyewe nawe, ari kutubwira ngo kuri wowe ni iki mu buzima bwawe? Birakorohera wenda kuvuga icyo abandi bavuze kuri njyewe, kuko no mu buzima bwacu busanzwe bitworohera kubwira bagenzi bacu icyo abandi babavuzeho. Kanaka yakuvuze gutya, kanaka kuvugaho ibi n'ibi n'ibi n'ibi, ariko mubwira uti wowe se ko uri inshuti yanjye kwa mugenzi wanjye umvugaho iki? Ngo urumva nyine ngo mbega ngo njyewe, akabura icyo avuga. Niko na bino muntu wabyageze ku mwana wabwudi niko byageze, bageze ahantu habura icyo bavuga. Noneho Petero bagize Imana bakura arabatokora ku bwa Roho Mutagatifu, tubisanga ivanjili ya Matayo. Ntabwo ari ubyivugira ahubwo ni Roho w'Imana ubikubwiye. Noneho amaze kubatokora rero bashobora nabo kuvuga ngo uri Kristo koko. Yesu arakubaza ibyo bakubwiye birahari, uko bakumbwiye kurahari, uko mu bandi bakwigisha kurahari, wari wafata iminota itanu ngo ibaze atari ku bundi Yesu kumukurikira nibyo bimariye iki? Icyo ni cyo ugomba kwibaza, gukurikira Yesu bimariye iki jyewe? Ko nshobora kugira amahitamo menshi, ko nakurikira Filipo ni ukuvuga abagenga b'isi, ko nakurikira uyu mujyi Sezariya kureba ibikomerezwa, ibihangange, uko abantu babayeho, gukurikira uyu muntu bizangeza kuki? Kuki ngomba guhitamo Yesu simpitemo abandi bigisha? Nuko Yesu afite igisubizo cy'ubuzima bwanjye. Ni byose tubona, niyo migi twumva izahirima, izasenyuka, ariko Kristo n'abamukurikiye
bo bazinjira mu buzima bw'iteka. Niho rero atubwira ati ngomba kubabara. N'umwana w'umuntu wari we wese jyewe nawe ngo tugomba kwiyanga ubwacu. Kwiyanga ntibifata umuntu nko kuvuga ngo ongiye kwibabaza ngiye gupfanga oya. Ujya kwiyanga mu buzima bwa buri munsi bibamo. Kuvuga ngo n'uguhitamo. Guhitamo umuntu arikubwira ati mbintu cyo kwinywera icupa tuvi mugoro watunezerwe. Ukumva gatima kagukurura ukavuga toya. Ndiyanze ubwanjye mpisemo ibyo ngibyo ntabwo ari byo ngomba kugendera. Umuntu akubwira ati umva aho kugira ngo dufatwanye ukwiyanga nk'abanyeshuri twigire mu rugo mu rucyango ruriye. Oya. Icyanze nyahangaha n'ukwiga, icyanze nyahangaha n'ubukora, icyanze nyahangaha n'ubuzima bunubu. Mpisemo ibintu mbishyize ku ruhande. Ariko urakabya ufite ukuntu ukomera ku masezerano yawe ibyo wemeye ukabirenza urugero umuntu ashobora kugenda arekura bavuga utoya biri kongo ariko mpisemo kwiyanga mpisemo kubireka noneho bati rero yeza ati nukwikorera umusaraba we ukamukurikira ntutekereze ko umusaraba kuvuga ngo kwihangana ubuzima bwa buri munsi ibyo n'abatari abakristo barabyikorera barabitwara ntabwo rero bitangaje mu buzima bwo ko wihanganira ubuzima bwa buri munsi icyo ni ikintu navuga nti ni ikintu gisanzwe ariko noneho icyo turi kubwira icyo turi kubwirwa ni ukwikorera umusaraba wawe nk'umukristo none se umusaraba wari uw'abandi umusaraba wari uw'abantu b'abagaragu nibo bapfira ku musaraba nibo bagushobora guhamba igihano cyo kujya ku musaraba niho natwe rero tugomba kwiyemeza kukurikira icyo Yezu Kristu atubwira nuko mujya inyuma n'icyo bisobanura tubisanga mu ijambo rye tubisanga mu butumwa tugezwaho mu ruhererekane rwa kirizi tubisanga mu buzima bw'abatagatifu babeho bakurikiza Nyagasani Yezu Kristu tubisanga he tubisanga mu batugejejeho ijambo ry'Imana niba ubuzima bwabo koko bwari buhuye n'icyo bavugaga biri kumvikana rero ko Icyumweru kidusaba guhitamo abakristo bavandimwe abuze nti tubikunda kwa mu ntangiriro z'ukwezi kwa cyenda no guhitamo igihe cy'ubutumwa no guhitamo jyewe nawe uwo dukurikira n'indi uwo dukorera n'indi niba n'ubutumwa bwawe wenda uhamagariye kino gihe wumva utishimye uvuga utari ko se ubundi uwo nakurikiye n'indi nahisemo n'indi ukamenya uwo ugomba gukurikira uwo ariwe koko turi rero guhimbaza uyu munsi itariki ya 12 muri kiliziya ni n'umunsi mukuru w'izina rya Bikira Mariya umunsi mukuru w'izina Mariya izina rya Bikira Mariya niwe washoboye kumva ijambo ry'Imana akaritwara mu mutima we niwe washoboye kwakira Kristos mu buzima bwe noneho akamudushyikiriza twegere uwo mubyeyi rero utarakuruwe n'ibikomeye byo muri isi akurwe n'ibikomeye bakurwe n'ubuhanganye akururwe n'izi na ba Herode abo ngabona ba Filipo n'abandi abagahitamo kwera mu buzima bworoheje bw'i Nazareti nyamara uyu munsi akaba ari we wibukwa mu gihe ibyo bikomangoma byose bijye mu gihe cya kera byibagiranye tumusabe naka tuvuganire guhitamo noneho n'ubuzima bwacu bwa buri munsi mu bituremerera dushobore kumva ko niduhitamo neza ibiremereye bizatworohera kubera ko tuzadukurikiye Nyagasani Yezu Kristu uwo Kristu nyine abaho umugisha izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen icyumweru cyiza bakristu bavandimwe.